buri muntu imukoreho mu buryo budasanzwe kandi duhe umugisha twese. Haleluya. Ntabwo ngiye gutinda mbabwira ngo ndanezerewe kubabona, ngira ngo maze iminsi myinshi ntateranira ahangaha, nagiye guteranira ahandi, ariko hari nubwo nabaga mpari ariko ntahagaze imbere ngo nigishe. Ndashima Imana rero, maze iminsi muri Sudani y'Amajyepfo, ni igihugu cyo gusengera cyane, mu bihugu nabonye bigenda bisubira inyuma nacyo kirimo. Ukwezi kwa kane twagiyeyo, idolari rivunja amasudani 2,900, hanyuma ejo bundi dusubirayo rigeze ku 4,800. Mu mezi ane gusa iyi faranga ryataye agaciro hafi 100%. Nahoze nganira n'abantu babo nkabwira ngo se umubaho bati kubwanya gasani. Reka mbaho urugero, naganiraga n'umwarimu umwe ahembwa amapaundi ya South Sudan 120. Ubyumva byaba ari byinshi, ariko twagiye muri restaurant na mugenzi wanjye twari twajyanye kwigisha abapastori, turira amapaundi 75,000, kandi ntabwo twari ibintu bihambaye, nta nubwo twariye muri restaurant ihambaye. Nabandise niba dushobora kurira 75,000 kuri rope imwe turi babiri, umuntu ufite umuryango ahembwa 120, ubwo mu kwezi arangiza arya iki? Uburyo ubuntu bw'Imana bubaho ububonera bene ngaho. Ariko rero nabo gusengerwa cyane, ubwo nagira ngo mbabwiraho narindi muri iyi minsi, kandi barambwiye ngo nzatashya abiwacu ngo ndabatahije. Amina. Inyigisho dufite muri iyi minsi iri ku mazina y'Imana. Haleluya. Amazina y'Imana. Buriya muri Bibiliya nimwitegereza neza, muzabona yuko abantu batandukanye mu bihe bitandukanye bagiye bita Imana amazina. Haleluya. Umugaragu w'Imana Aburahamu yatwaye umwana wagiye kumutamba, Imana iramutabara imuha isekurume yo gutamba. Ahantu yari yagiye kuri uwo musozi wa Moriya, aravuga ngo ahangaha iki gicaniro nubatse ndacyita icya Jehova Jaire cyangwa Jehova Yire, Imana ituma byose biboneka. Haleluya. Ngira ngo buri muntu wese wigeze kugera ahantu ibibazo byamukubye, ibintu byakugoye, ubona nta gisubizo kiri buze, wajya kubona ukabona igisubizo kiraje, ushobora kuvuga nka Aburahamu ngo iyi ni Imana izatuma biboneka. Haleluya. Hanyuma undi munsi Mose yayoboye ubwoko bw'Imana ku rugamba, yicara ku musozi, Yosuwa ajya kurwana hasi mu kabande, hanyuma Aroni na Huri bari bicaranye nawe ku musozi, ngo amaboko ya Mose yazamuka yaguma hejuru, hasi mu kabande Yosuwa akanesha, amaboko yamanuka abamareki bakanesha. None ngo barabisobanukirwa, ariko barangije urugamba Imana ibwira Mose ngo aha hantu uhubaka igicaniro kibatize ngo ni cya Jehova Nisi, Imana ihora iturwanirira. Umuntu wese wigeze kuba ahantu akumva urupfu rumuri hafi, haba kubera uburwayi, haba kubera intambara, haba kubera nka jenoside yakorewe abatutsi twanyuzemo muri kino gihugu, ariko hari igihe ugera ahantu kumva urupfu rurakwegereye cyane, kumva umwuka warwo urimo uragukoraho, hanyuma wava mukavuga ngo nabonye Imana iturwanirira. Haleluya. Abimana yarwaniriye mwampepe nkareba. Haleluya. Singiye kugenda mfata ayo mazina atandukanye, ariko icyo nagira ngo mwumve, umunsi Mose Imana yari mutumye ngo ajye muri Egiputa gukurayo ubwoko bwayo, yabwiye Imana ariko atari ngo Mana ningerayo abantu bawe kambaza ngo witwa nde, nzababwire ngo witwa nde. Imana iramubwira ngo uzababwire ngo nitwa Jehova. Jehova bivuga ngo ndi gusa. None se Mose aravuga ati nibambaza ngo urinde, gusa yende wabwire ngo nitwa ndiho. Bravo bahinduye ngo ni ndiho, ubundi yari kwitwa ndi. Tekereza umuntu ahagaze ku irembo ryawe agakomanga agasuhuza, ukamubaza se ninde urimo gusuhuza? Ati ni ndi. Urinde se? Ati ni ndi. Umuntu umwe yaravuze ngo iyo ndi ni nka sheke isinye ariko itujujeho amafaranga. Umuntu akakubwira ati yewe konti yanjye ndayizera,
ubukene bwawe bwose uzagira ujye ufata iyi sheke wuzuzemo hanyuma ujye kuri banki. Aburahamu yageze ahantu bimushobeye ayobewe niba ari butamba umwana, buriya akamabwira kiriya kizamini Imana yari yahawe Aburahamu cyari gikomeye. Utekereze Sara yitwitiye umwana ku myaka ye 90. Urumva abakecuru b'imyaka 90 uyu munsi ntibasenze. Menya hatanasigaye na benshi bayigejejeho, iyo mba nazanye mama ni urimo kwikozaho imitwe y'intoki n'abangana nawe. Tekereza umukecuru w'imyaka 90 yabyaye umwana, hanyuma umwana agakura yagera ku myaka 17, ukifata wowe mugabo uti ndamutwaye ngiye kumutamba. Ibuye ariko ntekereza ko Aburahamu yamutwaye avuga ati mva ndamutamba ariko ni ingaruka nanjye Sara arantamba tu. Buriya umuntu utazi kwiheba Aburahamu yari afite mu mutima, nutarigeze afata umwanya ngo atekereze ukuntu uwo mwana yabonetse, ngo anatekereze n'umugore wamubyaye ashaje. Buriya Sara ajya kumwita Isaka, cye nanjye byari kunsetsa koko. Isaka yaricaye Imana iramubwira ngo umwaka utaha uzaba ukikiye umwana, ati yewe ariko Mana nawe urasetsa. Umukecuru ariwe muratekereza uri nka ginekologe, wenda nkuremo w'imyaka 90, wenda fatungana nanjye w'imyaka 66, ukabona nk'umukecuru w'imyaka 70 araje n'imvize nka bamwe ndimo kureba hano imbere yanjye, akaza ati Dr. ati ndumva afite umwana mu nda. Yavuga ati ni ikibyimba tu, ni ikibyimba. Noneho basanze ari umwana, nyina aravuga ati uyu mwana ni Isaka, nuwo kunsetsa. Nicyo bivuga. Ariko Aburahamu buriya kwita Imana izina, yafashe ya sheke itujuje, abonye Imana imuhaye igisimbura wa mwana, aravuga ngo iyi Jehova yongeraho jire, Imana ituma biboneka. Nawe ushatse wakwiyuzurizaho iby'Imana yagukoreye, kuvuga ngo hari ahantu nageze nuzuza sheke. Kandi burya twese twarazujuje cyane, kandi uko ugenda imyaka iba myinshi wujuje nyinshi. Ari Jehova Nisi naramubonye, ari Jehova Jire naramubonye, ari Jehova Shalom tugiye kwiga naramubonye, ari Jehova Rafa Imana ituvura indwara narayibonye. Hari imyaka umara wagisubiza amaso inyuma ukavuga ngo hari ikintu kimwe nzi, ubwiye Imana igihagaze, I am well, ndi neza. Kuko iyo wabonye Imana ugera mu bisa nabyo ukavuga ngo ibyo ari byose ya Mana nabonye iracyari ku ngoma. Amina. Niyo mpamvu turimo kwiga aya mazina y'Imana. Muri Danieli baratubwira ngo abazi Imana yabo, abize kuzuza iriya sheke ya Jehova y'Imana ivuga ngo ndi, wayibaza ngo ndi iki, urinde, ikakubwira ngo ndi icyo ngicyo ukeneye. Ndi Imana ikureberera, ndi Imana ikurinda, ndi Imana yakuremye, ndi Imana ikubeshaho, ndi Imana ibana nawe, ndi Imana ikunezeza, ndi Imana yaguhaye abana, ndi Imana yaguhaye ubutunzi. Ubundi yuzi Imana yawe. Ariya nyarumva abantu bavuga nkavuga niko buriya sindenganya abantu. Iyo uzi Imana yawe ibyo ukora byose bikoreshwa no kuzi Imana yawe. Haleluya. Uyu munsi tugiye kwiga ijambo rya Jehova Shalom. Muribuka hariya aho twasomye, musubire mu Bacamanza ibice 6, Gideyoni yari afite ubwoba, arimo guhura ingano mu muvure. Ubundi hari ibintu biba bishekeje muri Bibiliya. Abantu mwese mwabaye mu cyaro, erega buriya kwigisha abanyamujyi biranagora. Abantu bazi umuvure ni mumanike turebe, ndamenya ko mwavukiye mu cyaro. Abatawuneri ntabwo bazi umuvure, bawubwirwa n'iki ko nta mivure ibo mu mujyi. Abana bo mu mujyi ariko nuko mbabajije batanyemerera kumanika, mbabwiye nta bantu mutazi umuvure ni mumbere imfura mumanike turebe. Abantu mutigeze mubona umuvure habari, shaba abandi bambaye pamperisi ntimuhari, mwavutse imivure yaravuyeho. Anyway, icyo nendaga kwagira si icyo, ikikwereka yuko uyu mugabo Gideyoni yari afite ubwoba, yari arimo guhura ingano azihurira mu muvure. Ubundi mu muvure bengeramo ibitoki, ubundi mu muvure bengeramo ibigage ahantu hamwe na hamwe, ariko nta muntu ujya uhura amasaka yayishyize mu muvure. Bikwereka ahantu ubwoba bwari bugeze ku buryo Gideyoni yashyize ingano mu muvure, ku buryo abamidiyani bari gucaho bari kuvuga turiya mugabo ashobora kuba arimo kuyungurura amazi kuko
imbuto zo bari barazikuye ntabwo yaba arimo guhura ingano, naho yari yicaye ahura ingano mu muvuri. Noneho marayika araza aramusanga aramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana ujye gukiza Abayisiraheli. Aramubwira ati jewe nigiye mutoya mu muryango wacu, mvuka no mu muryango mutoya ngo nakiza Abayisiraheli. Noneho abwira marayika ati reka njye kukuzanira icyo kurya. Ngo aragenda baga umwana w'ihene azana n'udutsima tudasembuye. Marayika bimubwira ati bishyire hariya ku ibuye. Ngo abishyize ku ibuye marayika akozaho ipfundo ry'inkoni ye, ngo abona hazamutsemo umuriro, hanyuma marayika arabura. Gideon aravuga ati ndapfuye, ndebesheje Imana amaso, kuko iriya Mana y'Abayisiraheli barayitinyaga. Muzitegereza iteka ryose y'Imana yamanukaga bahindaga umushitsi. Ikibazo dufite muri iyi minsi, dufite Imana itadutera ubwoba. Imana y'Abakristo barayimenyereye ntikibatera ubwoba. Basambani bareba, babeshyi bareba, bibi bareba, bakora ibyaha bareba, kuko Imana yabo ntiteye ubwoba. Gideon nta cyaha yari yakoze, ariko yaravuga ati kubona mbonye Imana mu maso ndapfuye. Hanyuma marayika aramuhumuriza aramubwira atoya shalom, amahoro, ntabwo upfa. Kuko mu cyongereza baravuga ngo marayika yaramubwiye ngo peace, you will not die. Gira amahoro, humura, ntabwo upfa. Haleluya. Ariko Imana yari yaguhumuriza, Imana ikakubwira ngo ariko watuje, humura, ndi kumwe nawe. Ibintu byagutugaritse, ibintu byakubanye byinshi, Imana ikakubwira ngo ariko ko numva mbona uhangayitse, humura. Niki Imana yabwiye Gideon, yambwira ngo Gideon humura, Abamidiyani barahari ariko humura, Abamidiyani ntacyo baza gutwara, humura, ndi kumwe nawe. Haleluya. Aravuga ngo ibyo ari byo byose iyi Imana impumurije, aha hantu nayitambiye igitambo, ahita batiza aho hantu avuga ngo ahangaha ni igicaniro cya Jehova Shalom, Imana amahoro yacu. Haleluya. Noneho bije mu isezerano rishya mu kindi gice badusomeye, ndagira ngo mbivugire rimwe hanyuma mbyigishe dukuremo amasomo tudatinze. Mu Befeso ibice 2 Paulo aravuga ngo hari abantu barimo twebwe ngo bahoze kera badafite Imana rurema, ngo bagenda mu isi nta byiringiro bafite, ngo ariko noneho kubw'umusaraba wa Kristo, ngo ariko noneho kubw'amaraso ya Kristo, ngo yabigije hafi. Ariko iryo jambo ndarikunda cyane. Uzi Imana igukurura ikakwigiza hafi, ikakwigiza hafi. Hahirwa umuntu uwashikamije umutima razava, nawisi avaho ijuru we, ijuru rikavaho, azamuremera isi y'amasezerano. Amen. Nimusubira mukareba igice cyo muri Bibiliya bakuyemo ariya magambo, haravuga ngo hahirwa umuntu Uwiteka yiyegereza. Noneho wariye mu Befeso bakatubwira ngo twebwe twahoze kure turi mu isi tudafite Imana rurema, tudafite ibyiringiro, ngo noneho kubw'amaraso ya Yesu, kubw'umusaraba wa Yesu, ngo aradukurura aratwiyegereza atugira abana be. Haleluya. Ariko niba mwajyaga mubyumva, iyi Imana igufashe ikakugira umwana wayo, ariya mazina yose y'Imana ahita yizingazinga akaba izina rimwe. Mwambwiye ngo amen. Ariko kuko buriya umwana wese yari hamwe na papa we ahita ahinduka byose. Umwana aricara yabona ari hamwe na papa we, yabona imbwa akavuga tubyari byose ubwo ndi hamwe na papa, ziriya mbwa ntizishobora kunyegera. Umwana akabyuka inzara yamwisha akavuga tubwo papa hari, iyi nzara iraje bonane na papa. Umwana akicara abazi ko papa we azi ibintu byose, nta nubwo ajya yemera ko hari urusha papa w'ubwenge, kereka iyo uri umubyeyi mubi. Bambe burya abana rero ni nabeza, niyo uri n'umupapa mubi, akana iyo kakubonye kiruka ari we gasanga.
kuko uri papa. Ariko twebwe dufite Imana ishobora byose, dufite Imana itegeka byose, dufite Imana izi byose, dufite Imana iba hose, dufite Imana yaremye byose, irahindukira iratwiyegereza, atari uko turi beza. Iravuga ngo nzababera umubyeyi. Haleluya. Ariko turimo turiga ku Mana y'amahoro, Jehova Shalom. Dutuye mu isi ikeneye kumenya Imana muri iryo zina. Iyi si dutuyemo ikeneye kumenya Imana muri iryo zina rya Jehova Shalom, kuko isi dutuyemo ni isi buza amahoro. Ngaho namwe ni mu bitekereza, kimwe mu bintu abantu bose babuze ni amahoro. Ari abafite amafaranga ntibafite amahoro, ari abafite amadigiri ntibafite amahoro, ari abafite imyanya ntibafite amahoro. Umva, ntabwo amahoro ava mu by'isi itanga. Ubihakana ndaje muhingiro. Ndimo gutegura iyi nyigisho, nasubiye inyuma ndeba icyisi irimo kuvuga. Umuntu umwe yaravuze ngo nushaka kubwiriza ubutumwa ujye ubanza urebe igihangayitse isi, nibwo uzababwira ubutumwa bwiza. Muri Amerika 30% baravuga ngo uyu mwaka wa 2024 ngo kuva 2021 gihe cya covid kugeza uno munsi ngo todo depression, no kuvuga ngo ikigero cy'agahinda gasaze kiyongereho 30%. Halo, murabikurikira? Ariko nsubiye inyuma nsanga no mu Rwanda baravuga ngo santere ya Karayesi Ndera ngo yatangaje yuko umubare w'abantu bafite agahinda gasaze cyane cyane mu rubyiruko ngo wariyongereye cyane mu gipimo cyenda kungana n'icyo ngicyo cyo muri Amerika. Igihugu kimwe gikize cyane n'ikindi gihugu gikennye buhoro ariko gikennye. Ntibamwemeza ko mu Rwanda mukize nko muri Amerika, kereka niba namwe mugiye kumbwira ko avoka yo mu Rwanda. Ariko hose ikigero cy'agahinda gasaze mu bantu bagombye kuba bafite ibyiringiro ngo cyazamutseho 30%. Iyo ni isi ibuza amahoro. Ubu muri Amerika abantu basezeranye twavuze dutangaza ibambe natwe byaratangiye. Niba sabo mwasezeranije uyu mwaka wose nta numwe waje gusenga kugira ngo buriya ntibashobora kuba batari muri honeymoon, ahubwo bari mu bindi. Reka mabwire, muri Amerika iyo umupastor asezeranije abantu 100 mbere y'imyaka 10, wewe niba uragira Imana maze 25 mbere y'imyaka 10 50 muri izo couple ziba zarangije gutandukana. So todo divorce irimo irazamuka irenda. Ariko no mu Rwanda niba mwibuka statistike zaho 2016 byo ndavuga ibyo nakuye mu binyamakuru ngo abantu bari baburanye mu nkiko couple 21. 2017 birazamutse bigera kuri 69, ubwo ntibyikubye gatatu. 18 bigera ku 1330, ubwo ntibyongeye bikikuba bigeze 19 8,900. Ubu sinzi aho bigeze, simperuka gukurikira. Birakubwira ngo no mu ngo amahoro yarabuze. Umuntu abuza amahoro ku giti cye, umuntu abuza amahoro mu rugo, umuntu abuza amahoro mu kazi. Ubu barakubwira ngo kubera computer na za robo zirimo kwiyongera abantu benshi barahangayitse. Barakubwira ngo mu myaka mikeya umubare w'abantu benshi bazaba babaye abashomeri kubera ko imashini zizaba zabasimbuye. Ndabeshya? Muzitegereze muri bank kuva aho bazaniriya system ya za app, umubare w'abakozi bakora kuri gishe za bank wagize ute? Waragabanutse. Umubare w'abashomeri wagize ute? Wariyongereye. Nugifite ako kazi abahinda umushitsi avuga ati wenda app itaha nigiye wizahitana, ubwoba bukiyongera. Turi mu isi igengwa n'ubwoba, turi mu isi erega sinavuze mbubwira ibya mpox ngo ni ubushita bw'inkende. Ku mwana umwe yabwiye sekuru, arambwira ati sogoko ati twiza akantu kwishura, ati mwiziki? Ati yuko dukomoka ku nguge, ati ndakica data. Atuzabaze nyoko aho yagukuye iwacu nta nguge zari zirimo. Ariko ubu ngubu ikiduteye ubwoba n'ubushita bw'inkende. Icyo niba gushaka kubabwira si icyo ngicyo. Turi mu isi impande zose tugoswe n'ubwoba.
tugoswe n'ubwoba, ubwoba bw'ibyorezo, tugoswe n'ubwoba. Bamwe abahanuzi baricara bati mitingitiraje, bati twabonye ibintu bihirima, bati ibintu byose biza ni ibitwongerera ubwoba. Hanyuma Imana ikavuga ngo peace, Jehova shalom, haleluya. Ariko ubundi buriya mumutinya iki? Ubundi gupfa byishe nde? Jewe ikintu kintangaza nukuntu abantu batinya ikintu batagombye gutinya, kuko nta wuzi umunsi uzapfira, nta nubwo uzi ikizakwica, kandi nupfa ntuzongera gupfa. Upfa rimwe. Jewe undi dayara wa Kristo muranabeshye rwose, mwijuri imbere y'Imana. Yarangiza bamubwira ati ariko waje tukihuta, ngo ndaba ngenda buhoro nzaba ngerayo. Aze niba mwijuru ari heza kuki mutihutira kujyayo? Icyo nije ndakubabwira si icyo. Ariko ngira ngo hari igihe njya mbibigisha hano, hari igihe iwacu mu cyaro abanyamujyi ntibashobora kubyumva once again, kuko turi mu gihe cy'iminsi 1000 batera umwete abagore konsa, kuko twebwe mu cyaro nta wajya gatera abagore umwete wo konsa, bonsaga babinezerewe. Muri kino gihe inkumi z'ubu ntabwo zishaka konsa, bagomba kubizigisha bakanabizihatira. Umuntu yaronkaga hakageza igihe umubyeyi agera akarambirwa ko umwana yonka, agashaka urusenda agasiga ku mabere kugira ngo umwana acuke. Hari igihe Imana isiga urusenda ku mabere y'isi tukanga tukayonka, hanyuma byadusharira tuti Imana yaduterera. Nyiguterera nijya kwishaka kuyireba, babira atari kuyose wayihoreye ukandeba, nige mahoro yawe nawe isi yavaho, nijoro rekavaho, izaturemera isi y'amasezerano. Nubona ibintu byatangiye kunyeganyega, nubona ibintu byatangiye kugorana, jya wegera Imana wibuke ko ari Jehova shalom, haleluya. Kuko ubundi isi yo iratubeshya, biriya bibazo byamye bibaho. Noneho uko abantu bagenda bunguka ubwenge bagira bate baravuga ati ubu ngo rero tugiye gukemura ikibazo cy'amahoro make. Abagiye basoma murabizi mu kinyejana cya 17 cya 18 haje abantu b'abanyabwenge bitwa ngo bagita ngo ni siècle de lumière, ngo butwahishuriwe, ngo ubwenge bwiyongereye, ngo isi dushobora kuyifata tukayicungira. Hallo, haza bitwa ba Jean-Jacques Rousseau n'abandi banyabwenge nk'abo ngaba Descartes n'abandi baravuga ati buriya igituma abantu babura amahoro, uwabigisha bakamenya ubwenge bakava mu buswa, bakwiremera amahoro. Sha amadiplome turiga, fata lisansi urazamuka, ufata masters urazamuka, ufata doctora, hanyuma ibipapuro umaze kubigwiza usanga nta mahoro bitanga. Siko isi imeze. Iyindi hipoteze bapoza baravuga ati buri impamvu abantu babura amahoro nuko baba bashonje. Uwabaha akazi akabaha ubukire akabaha ubutunzi, batunze bagatunganirwa, amahoro yatemba nk'uruzi. Isirazira turakora. Ngiye sinjyamo mu bantu bashyigikira ibintu ngo byo kudakora, ngo iyo wizeye Imana oya n'Imana irabyanga. Urabona ngo niba unyizera haguruka ujye gukora, uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe. Ibyo ni Imana yabivuze. Udakora ntakarye. So nitubabwira kwizera Imana so kubabwira ngo mubabanebwe. Ibyo nibaza hari abantu babeshya ngo twigisha abantu kubabanebwe, cyo sindi muri abo bigisha ubunebwe. Ariko hari ikintu kimwe nzi, ubwenge bwanjye bunyereka yuko ibyo bitekerezo bya humanisme bikubwira ngo umuntu ashobora kwiremera amahoro, ngo yize ubwenge akaba umuhanga, agakora akabona amafaranga, yarangiza ugashyiraho amajaride menshi n'amahoteli menshi n'utubyiniro twinshi ngo abantu bakagira leisure aho bidagadurira, ukongera imyidagaduro, ukongera amafaranga, ukongera ubwenge ngo abantu bagira amahoro. Isi yarabigerageje ariko biranga. Impamvu byanze nuko ako gahinda gasaze nababwiye ngo muri Amerika, kimwe mu bihugu bya mbere, igihugu cya mbere gikize, gifite n'ingabo zikomeye, gifite n'ibyangombwa byose, agahinda gasaze kiyongereho 30% muri iyi myaka. Todo suicide irazamuka muri ibyo ngibyo. Kubera iki?
kubera ko bya bindi byose twashatse ntabwo biduhesha amahoro. Nunafata hano twavugaga iby'ubutane, ugiye mu nkiko ukareba abantu barimo gutandukana, ntabwo ari abakene babandi b'inyuma, bamwe batungwa no kuzunguza udutaro, umugabo nawe akanyonga igare, bagahurira mu rugo bombi bananiwe, ntabwo ari bo badivorce. Bari ubuzima bwabakubise bihagije, ntabwo biyongereramo inkoni, hadivorce abandi, twebwe twahaza. Umugabo aragenda agashaka umugore, umwe yanyongaga igare, undi akazunguza agataro, bakagira gutya bakagira Imana ikabaha umugisha, bagacunga akabutike kakazavamo iduka, umugabo akaguza imodoka, yagerewe wa mugore akavuga ngo uyu mugore ntahuye n'ikigero ngezemo. Nzashaka umutoya mu muharike numva iryo raha, batoya da wikabya, jya umenya gusaza utanduranije cyane. Buriya rero mwine yashimye Imana kuri 25, hirya ya 50 haracyari mu rugendo, ko ari abasaza barimo gusaza nabi muri uyu mujyi. Maze iminsi nsetsa abantu, ejo bundi nari ndimo kwinanurira imitsi y'abasaza, ngenda inyuma y'inkume ebyiri zirimo kuganira, imwe irimo kubwira indi ngo kiriya gisaza, umva ntabwo ari uriya mugabo ni kiriya gisaza, ngo kizi ko kirimo kurya umwana. Maze muri kino gihe hateye n'imvugo zo kurya abantu, ngo kizi ko kirimo kurya umwana, ngo nikizi ko ari giye urimo kukirya, ngo nzakirya, ngo nkirye, ngo tuzajya gutandukana, ngo ibyo nshaka kugeraho byose narabigezeho. Maze nyumvira mugenzi waramubwira ngo shango nanjye wazandobeshejeho. Navuze nca uyu musaza iyo mba muzi, naye kumubwira nti wa musaza ihaneho kanyagwa batarakurya ari babiri. Umuntu aricara witwa umusaza, uri muri vurunga mu bana, uri murandavura, ngo urashaka amahoro, ntayo uzabona. Ariko ntabwo njya mbona umukene aribwa na bene abo ngabo, baba barya ikiza. Barya babandi babonye bya bindi Ruso yavugaga, bararya bize, bararya bafite amafaranga, bararya abajya mu myidagaduro, kuko niho bahurira mu tubyiniro bakakurya nyine. Imana ikabyitegereza ikavuga ngo ibyo bintu byose muvuga ntabwo bizabahesha amahoro. Murebe muri Bibiliya zanyu, buriya uko Imana ivuga ibintu niko kuri, iby'Imana ivuga niko kuri. Natwe turamutse turi abanyabwenge twabibona yuko iby'Imana ivuga ari ukuri. Urundanya amafaranga, ukarundanya amadiplome, ukarundanya ibikunezeza, ariko amahoro akanga kabura. Ndetse n'ibihugu bikomeye, kera Abaroma baravugaga ngo niba ushaka amahoro ujye witegura intambara. Ariko naje gusanga iyo mvugo iba no mu mibereho y'abantu. Civis pacem parabellum, niba ushaka amahoro tegura intambara. Iyo uteguye intambara niyo ukora. Ibihugu bikomeye, reba Uburusiya buri mu ntambara na Ukraine, nta n'umwe ushaka kurekura ngo ashake amahoro. Baravuga toya ni brad of fair, turarwana tu. Israel hamwe na Hamas na Hezbollah baravuga ati tuzareba uzanesha undi. Kubera iki? Intwaro zirahari, kandi abazicura bagomba kuzicura, kandi kugira ngo zidapfa ubusa zigomba kurwana. Uko ni kwisi tekereza. Imana ikavuga ngo ibyo mutekereza ntabwo bihesha amahoro. Ngo umuntu umwe yarwaye indwara, bayishakira umuti birabashobera. Noneho ajya kureba umuganga ngo ari umuspecialiste, aramusuzuma aramubwira ati se iyi ndwara hari ubundi wayirwaye? Undi ati atubwo niyo yongeye iragufata. None se nje kwivuza urambwira ko indwara narwaye iri yongeye ikamfata, nari nsanzwe mbizi. Kubwira abantu ngo ibibabuza amahoro, barabizi ibibabuza amahoro, ubikubuje amahoro ntubizi. Ukeneye umuganga wo kubikubwira? Imana irabisuzuma kababwira ngo ibibujije amahoro si inzara, ibibabujije amahoro si ubukene, ibibabujije amahoro si ubuswa, ikibabujije amahoro ni ibyaha. Kuko reka nsome imirongo imwe muri Bibiliya ntangire gukuramo amasomo ku byo twasomye. Muri Yeremiya ibice 2 umurongo wa 13, Yeremiya ibice 2 umurongo wa 13 iravuga ngo abantu banjye bakoze ibyaha 2. Abantu banjye bagize bate? Bakoze ibyaha 2, baranyimuye kandi ari je soko y'amazi y'ubugingo.
bimuye Imana ariyo soko y'amazi y'ubugingo. Nukuvuga ngo ibyo dukenera byose bitemba biva muri yo. Baranyimuye ariyo soko y'amazi y'ubugingo ngo bakora iki? Bikorogoshorera ibitega mu rutare. So bari bafite source, isoko itemba, bakorogoshora sterine bo bakatanga. Murabizi buryo itandukaniro ry'isoko na sterine. Sterine ugomba kuzishyiramo amazi, ntabwo sterine zibyarira amazi, ugomba kuzivomera. Buri umutima udafite Imana ukenera kuvomerwa kugira ngo unezererwe, ugashyiramo inzoga. Umutima ukakubwira uti sindahaga, ugashyiramo icupa rya kabiri, uti sindahaga, ugashyiramo irya gatatu, uti sindahaga, ugashyiramo irya kane, sindahaga. Uri muruzuza sterine, hanyuma washyiramo irya gatanu, Satani akakwibutsa ko abapolisi bari ku muhanda. Ariko nyiri bara akakubwira ati komeza umwenda gushakira umusari. Umusari akamuguha akakugeza mu rugo. Mu gitondo wabyuka ugasanga inyota yiyongereye, hangover, indarane. Akakubwira ati subiraho ujye kongera umwe. Kuko sterine igomba kuvomererwa. Umunezero wa sterine ni umwanya muto, amazi urayakoresha iyo utinze. Mujya mubibona twebwe bafite amasterine, iyo wasake tohereje amazi mu minsi 3 cyangwa 4 bitewe n'umubare w'abantu ufite mu rugo, sterine bayashizemo amazi tukazamura urusaku, kuko sterine ntigiye yikuriramo amazi. Imana iravuga ngo baranyimuye ari je soko y'amazi y'ubugingo ngo bikorogoshorera ibisiterine. None uretse no kuba ari na sterine ngo zinatobotse zidashobora gufata amazi. Niyo mpamvu nywa, wamara kunywa bwacya mu gitondo hangover ugasubira kunywa, ugashaka umugore mwiza. Uyu mugi rero urangora, uyu mugi shawubamo abagore beza. Nyiri pastori nicaraga hariya hejuru, umuntu akantelefona na pastor ko nifuza ko tuzabonana, ntuzaze ndahari. Nabona umugore yinjiye nkavuga ni Imana y'isi n'ijuru, umbabarira atabaje kumbwira yuko urugo rwe rurimo gucumba. Yatangira kuvuga pastor umugabo wanjye, mutambwira ko guca inyuma. Bangareba nkavuga umuntu uca inyuma umugore usa gutya aba yagiye gushaka usa gute. Ariko ya sterine idafata amazi ntishobora kunezezwa n'umugore umwe niyo yaba mwiza. None Imana igahindukira kavuga ngo rega mwikwigora, mwaranyimuye mwicukurira ibitega bidashobora gufata amazi. Umunezero w'isi n'uwakanya gato, kandi umunezero w'isi uryoha utarawugeramo. Iyo umaze kuwugeramo uzana inkurikizi z'ububihi. Ujye ubona abagabo nabyo, telefone yanjye iri hariya, ubihakana aze kunsanga nitumara gukora amateraniro, ngewe mba mfite documentation. Umuntu akanyandikira akambwira ati nyereka ndebera iby'umugabo wanjye abamo. Ati kandi ubu yarabizi ko ntabizi. Umva mwabagabo mwakwiza ubwenge. Ziriya telefone mwita ngo ni smartphone, haje abagore bari smarter. Uragenda ugasibuga wamara gusinzira akayiterura akinjiraho ibyo basibye bijya kubikwa, akabikurayo akabyiyoherereza. Yamara kubyiyoherereza ukicara uzi yuko nyine uri safe. Nta mahoro y'abanyabyaha niko Imana ivuga. Akazavuga ati ibyo ngibyo uhishahisha ndabifite, yabikwereka ukavuga ngo wabikuye hehe. Oya, sinkubajije aho nabikuye, ahubwo mbwira ntabwo ari byo. Nimushaka gusiba muzabireke haje incakura zize gukuraho ibyo mwasibye. Nibyo moteri basigaye bajyayo. Erega zira telefone nazo zigira ibimoteri, kandi aba bagore n'ubundi nibo bashinzwe ibyo bintu by'isuku, aho ibimoteri biba barahazi. Mujya kwiga ibya IT se bo ntibagiye kwiga, n'abatabizi basaba bagenzi babo bakabigisha uko babishaka. Ariko Imana ikavuga ngo Yesaya 48 umurongo wa 22 ngo nta mahoro y'abanyabyaha niko Imana ivuga. Yesaya 57 kabisubiramo ngo rega ngo ndababwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha niko Imana ivuga. Yesaya 59 kuva ku murongo wa 4 ikavuga ngo izi nzira mwafashe, inzira z'ibinyoma, inzira zo kubeshya beshya, inzira zo nta mahoro bitanga. Reka mbasomera ayo ngayo hanyuma nge kuri conclusion. Umva, nyamara burya Imana iratubwira nuko twanga kumva. Wicaye hano warabuza amahoro, uzi yuko uri smart, ntumenye ko isari smart. Yesaya 59 umurongo wa 4
baravuga ngo ntawe uregera gukiranuka, muzitegereza imanza zose haba harimo umuntu umwe urimo kuregera ibinyoma. Ntabwo abantu babiri bashobora kuburana ukuri. Halo, abafite imanza ndabeshya? Nta kuntu baba bafite iteraniro ringana ritya rizuzimo abantu bafite imanza mu rukiko. Ntabwo abantu babiri bashobora kuburanira ukuri. Iyo abantu babiri bafite ukuri barakwikemurira. Niba muri abavandimwe mufite imitungo mugomba kugabana, biroroshye cyane kwicara nk'abavandimwe ukamubwira utumva iyi nzu ni data wayidusigiye, reka twemeranye tuyikodeshe tujye tugabana amafaranga cyangwa tuyigurishe tugabane iyo twakuyemo, ariko nta muntu ujya uburana ukuri. Abantu baburana ibinyoma. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo nta uregera gukiranuka, nta uburana iby'ukuri, ahubwo biringira ibitagira umumaro, bakavuga ibinyoma, basama inda zigomwa bakabyara gukiranirwa, baturaga amagi y'impiri bakaboha urutagangurwa, uriya amagi yabo arapfa. Hari abantu bagenda bakwirakwiza uriya amagi yabo arapfa, wamena igihe agahukamo inciro. Yesaya yandikaga nk'umusizi, muze kwisigurira. Intagangurwa zabo ntizizaba imyambaro, ntibabasha kwiyorosa imirimo yabo. Ibyo bakora n'ibyo gukiranuka, bakoresha intoki zabo imirimo y'urugomo. Ibirenge byabo byirukira gukora ibibi, bihutira kuvusha amaraso y'abatacumuye, bibwira ibyo gukiranirwa, aho bajya hose no gusenya no kurimbura. Inzira y'amahoro ntibayizi, kandi mu migendere yabo ntibagira imanza zitabera, biremeye inzira zigoramye, uzigendamo wese ntazamenya amahoro. Donc hari inzira tugendamo ukabuzi ngo inzira z'ibinyoma, inzira zo kubeshya, inzira zo kugambana, inzira zo kugira nabi, nuzigendamo. Wazigendamo ku giti cyawe, wazigendamo mu rugo rwawe, wazigendamo mu kazi aho ukora, wazigendamo mu gihugu, izo nzira ntizitanga amahoro. Kuki sibura amahoro? Nuko abantu biremeye inzira zidatanga amahoro, akaba arizo bagendamo. Ariko naratangaye cyane urebye imbaraga abantu ba Hamas bakoresheje kugira ngo bacukure amatuneli munsi y'ubutaka. Naribaje ariko abo bantu ibi bintu babicukuye imyaka ingana? Igihugu cyose bacyuzuza imyobo bagaca munsi y'isi ngo bategura intambara. Ibyo murabyumva? Imana ikavuga ngo iyo urimo gucukura umwobo bene nk'uwo nguwo wo kuzagirira nawe undi muntu, nta mahoro uzamenya. Uzi impamvu? Ibyo ngibyo ni ka extreme wenda y'ibihugu, ariko n'umuntu uzi ko hari abantu bicara kuva ku wa mbere akaba arimo gutekereza ibibi, akicara apanga imipango y'uburyo azabeshyera uwo bakorana, akicara apanga imipango y'uburyo aziba amafaranga y'aho akora, akicara apanga imipango y'uburyo azagambana. Imana ikavuga ngo niba ufite bene iyo mitekerereze ntuzigera umenya amahoro. Halo, iyo ni Imana ibivuga, ntabwo ari Rutayisire. Ndimo ndasoma Bibiliya kuko turimo turiga Imana yitwa Jehova Shalom. Kuko buriya ibintu by'Imana bitangirira kwihana ukava mu byaha. Reka nihute nsoze. Ubundi buriya amahoro yatangiye kubura umunsi umuntu yakoze icyaha. Ubundi buriya muri Bibiliya habamo ibice bine birimo Shalom, amahoro yuzuye. Itangiriro igice cya mbere n'icya kabiri, umuntu abanye neza n'Imana, Imana izikamugenderera, bakayakira, umugabo n'umugore bari kumwe nabo banezeranywe, ngo babana bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Bivuga ngo ntabwo bajyaga badeletinga za message, ntabwo bihishahishaga, bagendaga ngo bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Transparence abusuri. Kandi n'ibyo kurya Edeni yose yari iyawe. Imana yaravuga ngo ibi bintu byose biri hano mujye mubirya. Abundance mu mibereho. Ariko umunsi umuntu yakoze icyaha, ibyo byose byahise bivaho. Baratubwira ngo Imana yaje kubasura, bajya kuyihisha, batangira kudeletinga za message, batangira kutazisubiza. Imana ikababwira ati ko ndibuze kubasura kuri uyu mugoroba ngo ntiduhari. None se mwagiye ko nendaga kuza kubasura? Ati ntabwo tuboneka. Halo, Imana isigaye ishaka abantu bakayibwira ngo ntibahari, bakadeletinga. Umuntu watangiye kujya mu byaha atangira kwihisha.
ndenda kubabwiza ukuri, ikintu cyose uzakora ukumva ugomba kujya kwihisha, uzamenye ko ubwo ufite ikibazo. Sibyo? Hari ibintu dukorera mu ibanga ariko ntabwo biba ari ukwihisha. Iyo ngiye kuri toilette ngenda mundeba, ntabwo mba nihisha. Cyo nkora no gukinga urugi, ibyo nkora nkabikorera hirya y'urugi kuko ni ibintu ukora, ariko ntabwo bamba mfite yuko mumbona mvuyeyo. Ariko iyo ugiye gukora ibyaha unatinya ko wakubona ujyayo, kanatinya ko wakubona ugaruka. Ibyo byitwa kwihisha. Byatangiye wa munsi umuntu akora icyaha. Bamaze kugera munsi y'igihuru, umugabo nawe ubwo arireba yumva afite isoni z'ukwasa, ngo yiremera ibicocero. Imana iravuga ati ariko ibyo bicocero waremye bizuma, reka nkubwire ibicocero byose urema bizuma. Niyo mpamvu imaze kubacira urubanza ngo yishe inyamaswa ibambika uruhu rutuma ngo ruvunguke. Ariko bageze no munsi y'icyo gihuru batunga agatoki. Imana iramubwira ati Adamu, ntabwo wariye ku rubuto nakubujije, icyaha ntabwo ari jyewe, n'uriya mugore. Aka gatoki murakazi? Ntabwo ari jyewe n'uriya mugore. Inshuro zose nakoze counseling y'ingo, umugore araza akakubwira ati jyewe mfite ikibazo n'umugabo, reka ntange case imwe itari ya hano kuko yo nahuye nayo ahandi hantu, ntabwo ari ya hano, ubwo uri bwiyumvemo ntabwo ari we mvuga, ariko zirasa. Umugabo n'umugore bari bicaye, umugore akambwira ati uyu mugabo rero dufitanye ikibazo, twabanye neza pe, dusenga Imana tumeze neza, abonye ibintu bimaze kumera neza ashaka inshoreke, none rwose sinshobora kubyihanganira. Turicaranye n'umugabo arahari, mbwira umugabo nise bite, arambwira ati reka rero nkubwire pastor, uyu mugore icyanteye igituma ntashobora kurekura inshoreke yanjye, asigaye agira amahane. Umugore akavuga ati mumbarize, atarazana inshoreke, ataragira inshoreke hari amahane nagiraga. Nabone se wa mugabo nsubiza ati utarazana inshoreke uyu mugore yagiraga amahane atoya, ariko noneho yarayazanye. Ntabwo nise warekura inshoreke tukareba ko amahane agabanuka, atoya nabanza agabanya amahane nanjye ndebe yuko nshobora kuba mfite assurance yo kwirekura. Umugore akavuga ati ntabwo nshobora kuyareka ukifite. Urumva Adamu Imana yamoje wari urubuta ati sigiye n'uriya mugore. So uyu mugore aratera amahane kuko umugabo afite inshoreke. Umugabo akavuga ati impamvu mfite inshoreke nuko atera amahane. Ibyo bizakemuka bite? Kuko buri wese Imana yimubaje aho kugira ngo yemere ibyaha bye, ahubwo atunga agatoki. Igituma amahoro ataboneka haba mu mutima w'umuntu, haba mu ngo, haba hehe, abantu bose iteka ryose bimura ikibazo. Yewe na genocide yakorewe abatutsi batungaga agatoki ngo twari tuzi ko bazatwica, n'uruhinja rwari kukwica, ngo twari tuzi ko bazatwica, na wa mukecuru yari kukwica. Abantu iteka ryose bimura ibyaha bakabishyira ku bandi, kuko babikuye hehe? Icyaha iyo kije umuntu yimura ibyaha akabishyira ku bandi. Niyo mpamvu Imana ivuga ngo abagenda muri iyo bene iyo nzira y'ibyaha ntibazigera bamenya amahoro. Niyo mpamvu Imana yabonye byaranze itanga umwana wayo, iravuga ngo genda ushinga umusaraba ku isi, abazizera bakihana bakababarirwa bazabona amahoro. Munsi y'umusaraba wa Yesu niho tubonera amahoro yuzuye. Niyo mpamvu Paulo yandikiye Abefeso arabwira ngo erega hariya ku musaraba, uriya musaraba niho yazanye awicisha ubwanzi bwari hagati yacu n'Imana, ashyiraho linye verticale atwunga n'Imana, arangiye ashyiraho linye horizontale atwunga n'abandi natwe ubwacu. Akavuga ngo ha munsi y'umusaraba niho uziyungira n'Imana, ngo uwo musaraba yabwicishije bwa bwanzi bwari hagati yacu n'Imana. Imana iravuga ngo uzizera wese nzamubabarira. Haleluya. Ariko irangije iravuga ngo kandi nuhagarara munsi y'uyu musaraba ukamenya ibyo Yesu yagukoreye, na bya bindi wajya gutinya yuko wisuzugura wigaya wiyanga, uzavuga ngo ubwo Imana inkunda ukondi nduwe igiciro. Haleluya. Hari abantu yireba mu ndorerwamo Satani akavuga turabona ukusa nayo mabinga yawe, hari umuntu uzagukunda. Kandi ubwo n'umugabo afite umugore, gihenge ntangara ariko murantangaza, ukabona umugore afite umugabo akakubwira ngo ni mubi, bigutwaye iki niba uri mubi ufite umugabo? Ubundi se wenda gushaka undi mugabo? Umugabo nta n'umugabo mubi ubaho by the way, ko ugeze no munsi nta mugabo ndabona adafite umugore, kereka iyo atamushatse. Ariko Satani araza akakwemeza kuri mubi, akakwemeza ko ufite amabinga, akakwemeza ko ufite izuru rinini, abagore akameza ko bafite amaguru mabi. Ubundi amaguru ni iki?
si ibigendesho tugenderaho gusa, hari ikindi amara. Ababi muraho, uyu munsi umenye yuko uwo wita mubi niwe Yesu yapfiriye, kugira ngo umenye ko ufite agaciro. Kuko ku musaraba adusubiza agaciro kacu, ukajya uvuga ngo jewe ndukunzwe. Niba Imana inkunda, kuki jewe nakwiyanga? Niba Imana inkunda, ibyunda nyangaho nakazike. Kuko urukundo rw'Imana tubonera mu musaraba wa Kristo nirwo rudahesha agaciro nyakuri. Haleluya. Kandi ngo bikatwunga n'Imana, bigakuraho ingaruka z'icyaha, bikanyunga nanjye ubwanjye. Najya nireba mu ndorerwamo n'imvi zanjye n'iminkanyari, nkabona ngo uyu musaza ndi w'igiciro cyinshi, sindimbura mumaro, sindimbura agaciro. Yego ndashaje, ariko Imana irankunda. Cyo ntibihagije. Ariko ubundi umuntu w'umusaza imvi zagutwara iki? Njya mbona bamwe batera kanta ngo base neza, ariko simbabujije kubikora. Kuba ntabikora ntibivuga ko ababikora hari icyaha baba bakoze. Gusa ntuzagira isoni z'uko ushaje, kuko n'ubundi niyo watera kanta gatanu iminkanyari zaza, niyo wayikurura hazaza ibindi bikururuke, hazaza ibindi ugende ku mbago, hazaza ibindi bikwemeza ko ushaje. Jya wiyakira, ujye ubwira abantu tubona iki, kuva ndi mutoya Imana yarankunze, nubwo nshaje iracyankunze, yarampetse. Nkunda ikintu Imana ivugira ngo narabahetse mukiri mu nda, ngo nubu ndacyabahetse, ngo nzabaheka kugeza imvi z'uruyenzi, ngo nige wahetse kandi ndacyaheka. Amen. Uzi kugenda Imana yagushyize mu mugongo igenda ikubembereza, ihorere mwana wanjye. Kuko ku Mana ntitujya dukura, turakomeza tukaba abana bayo. By the way, nicyo kintu nabonye, burya abana ntibakuru iri umubyeyi. Njya ndeba abo mfite barabyaye bamwe, abandi barimo bararongora, abandi barimo bagira uti, ariko iteka ryose iyo mbatekereza nk'abana. Hariho n'ifoto yabo mfite hano kera bakiri batoya, kandi ko dadi kuki wagumanye iyo ngiyo, nuko niko mbabona. Nubwo mwakuze ariko ndacyabona muri iyi picture muracyari abana kuri iki. Ndacyabahangayikira, ndakibaza niba ingo zabo zizaba nziza, ndakibaza niba abuzukuru wanjye bazaba bakiranutse, ndakibaza niba ejo habo hazaba heza, kuko ndi umubyeyi. N'Imana ikavuga ngo narabahangayikiraga mukiri mu nda, ndabahangayikira n'uno munsi, muzarinda musaza nyibahangayikira, kuko ndi umubyeyi wanyu. Jehova Shalom, amahoro yacu. Wenda wicayemo hano uyu munsi uracyagendera mu byaha, wenda wicayemo hano uyu munsi uracyahangayikira ubuzima. Simbabuza gukora, ubuzima bwo tugomba kubukorera pe, tugashyiramo n'imbaraga. Nanjye nyishaje ndacyakora, se sinkibwiriza. Nzabere ku munsi nzaba ntashobora kujya mu ndege ngo bikunde, cyangwa kujya mu modoka, nabwo bazajya bansanga mu rugo. Nigeze gusanga umusaza mpyisi afite imyaka 102 yicaye nijoro saa 4 nijoro arimo kwandika, arambwira ati n'ubu ndacyahishurirwa. Nahoze Mana nanjye uzame guhishurirwa mfite imyaka 102 niba nzagezayo. Tuzagendana na Yesu turi bato, tugendane na Yesu turi amajigija, tugendane nawe turi abasaza, tugeze no muri rukukuri, kandi niturangiza nituva mu isi dusanjya dutegereje Jehova Shalom. Amahoro y'Imana bane namwe. Kadusenge Imana. Sinzi ikibukubujije amahoro, wenda n'ibyaha byawe. Uyu munsi muri Yesu, mu musaraba wa Yesu niho tubonera amahoro. Wenda n'ukubera ukuntu wibona, abantu barakubwiye ngo we nta n'icyo uzimarira, nta n'icyo uri cyo, ariko Imana ikakubwira ngo humura, ubwo nakuremye nturi ikigarasha, uri iturufu. Ntabwo Imana igiremo ibigarashire mu maturufu gusa. Kandi si ikibazo cy'ubukire cyangwa cy'ubukene, egera Imana yawe ibwire ngo Mana, ubwo wandemye ndi w'agaciro kandi hari aho unjyanye. Haleluya. Na buriya bukene urimo izabugukuramo nuyemerera. Ujye wibaza ngo ariko kwankize ku isi wumvaga nzatungwa n'iki? Nurangiza uhaguruke nk'inyoni ujye gushaka ibigutunga, ntukagume mu buriri. Haleluya. Ariko ugenda ufite amahoro, uvuga ngo hari ikintu kimwe nzi, ubwo Uwiteka mpetse mu mugongo nda amahoro. Wenda n'ibyaha byawe bikubujije amahoro, kuko Imana yatubwiye ngo abagendera mu byaha ntibazabona amahoro. Urabundabunda, urahishahisha, uradiritinga, urabeshyabeshya. Uyu ni umunsi wo kwinjira mu kuri, ko niho tubonera amahoro. Niba wumvise umwuka w'Imana hari icyo akubwira ngo uyu munsi niwo munsi wo guhinduka,
cyangwa guhindura ibintu, zamura ikiganza aho urubwira Imana ngo Mana mukiza numvise ijwi ryawe ry'imbabazi rimpamagara ngo nozwe n'amaraso nditabye Yesu ndaje mukiza amaraso zamura ikiganza aho uri niba wumvise hari cy'umwuka kubwira tuyu niwo munsi wawe wegera Imana ikubere Jehova Shalom, Imana itanga amahoro. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo, ubwo wabonaga ibyo twagerageje mu isi byose byaranze, waramanutse uraza ujya ku musaraba kugira ngo tubone amahoro, atari amahoro aturuka muri twebwe, ko mwami Yesu yigeze kubwira abantu ku munsi mukuru uruta iyindi ngo muze mu nsange ngo unyizera wese ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, notijyamo kuko twebwe ntituri amasiterine ahubwo turi amasoko kubw'umwuka utura muri twebwe. Reka umwuka w'amahoro, reka umwuka wa Kristo winjire mu buzima bwacu kugira ngo tugende dukiranuka, kuko ijambo ryawe ryatubwiye ngo abagendera mu nzira z'ibyaha, ngo abagendera mu nzira z'amanyanga, ngo abagendera mu nzira z'ibinyoma, ngo abagendera mu nzira z'ubusambanyi, ngo abagenda babundabunda ngo ntabwo bazamenya inzira y'amahoro. Reka imbaraga zawe zimanukire kuri aba bantu bose, uwajyaga agenda yisuzugura, uwajyaga agenda yiyanga, uwajyaga agenda yigaya, amenye yuko urukundo rwawe rwabonekeye muri Kristo Yesu ari rwo rudusubiza agaciro kacu. Uwo babwiye yuko ntacyo azimarira, uwo babwiye ko ntacyo azigezaho, amenye ko ubwo ari mu mugongo wawe umuherekeje, ibyo azagambirira gukora byose uzamuheramo umugisha ukamuha agaciro. Reka imbaraga zawe zimanukira aha hantu, uvugane na buri muntu, umubwire ibimureba, uvugane na buri muntu, umwemeze ibimureba, kandi imbaraga zawe zikorere muri twebwe kugira ngo tukumenye mwami Imana yacu nka Jehova Shalom, Imana amahoro yacu. Ubane natwe, ugendane natwe, amahoro utanga arenza y'umuntu yakwisabira, amahoro utanga arenza y'umuntu yamenya, akomeze gutwarira mu mitima yacu ubu n'iteka ryose, mu izina ryawe mwami wacu Yesu Kristo, amen.